Turi irusororo gufata mu mugongo mukakamanzi Beata benshi tuzi nga mama Nick. Murabizi ko yagize ibyago byo gupfusha umwana we w'umusore witwa Uwitonze Fabrice tariki 19 z'ukwezi kwa gatanu muri uno mwaka turimo wa 2023. Tumufashe mu mugongo turamwihanganishije tuti nakomere kandi Imana yo itanga ihumure abe ariyo imuha ihumure. Ni umuhango witabiriwe n'inshuti n'abavandimwe, abakinnyi ba sinema batandukanye mu ngeri zose, abagore, abagabo, abasore, abatunganya filime, abafata amajwi, abayobora filime ndetse n'abashora imari muri filime. Ni umuhango ubaye mukakamanzi Beata, mama Nike yicaye mu kagari k'abagenderamo abafite ubumuga, cyane ko mu minsi yatambutse mbere yuko hatangwa ibihembo bya Rwanda International Movie Award yakoze impanuka agongwa n'igare, akaba afite ingaruka z'impanuka z'igihe gitoya zo kutabasha kuba yatambuka cyangwa kugenda by'igihe kirekire kubera ko ingingo ze zitarasubirana, ngira ngo n'imyaka iba imaze kuba mikuru. Umuntu yagira ibyago runaka, yagira impanuka runaka, umubiri wawe mwihindukaho gatoya nubashe guhita wasubirana nk'uko byajyaga bigenda umuntu akiri inkumi cyangwa akiri umusore. Rero ni ibyago mu bindi ngo agahinda gashira kandi ari bagari ku Rwanda yavuze, reka tumwihanganishe. Nubwo ni amagambo akwiye twakoresha, twabona twakoresha kugira ngo tubwire uyu mubyeyi ngo komera, pole, ihangane. Ni amagambo mu by'ukuri dufite twabwira uyu mukakamanzi Beata uzwi nka mama Nick. Ubwo yatangaga ubuhamya ku mugoroba iwe mu rugo, yavuze ko uyu mwana we w'umuhungu wavutse muri 1990 wari ufite imyaka 33 mu minsi yatambutse, yamubwiye ko yifuza ko yazakura ubukwe, akamwereka umukazana, akamubyarira abuzukuru, cyane ko uyu Uwitonze Fabrice yanakundaga abana cyane. Mu buhamya bwagiye butangwa ni kimwe mu bintu byagiye bigarukwaho cyane n'inshuti, abavandimwe n'abazi uyu Uwitonze Fabrice. Rero mu minsi yatambutse yari yarabwiye mama we yuko yifuza gukora ubukwe, yifuza kumwereka umukazana. Ngira ngo n'abakurikirana Simbi TV hari video yatambutse mu myaka 3 ishize y'umuvandimwe wawe witwa Yves wakoze ubukwe. Mu by'ukuri ni umwana w'umuhungu witabye Imana. Abantu benshi, abantu navuga umuryango, bari bamwitezeho byinshi, kubera ko yari amaze igihe kinini akora akusanya ibintu, agura ibintu. Mama yavuze ko hari icyumba yari yaramuhaye yagendaga ashyiramo bimwe mu bikoresho yagendaga agura bitandukanye yari kuzifashisha mu rugo rwe, ariko ntabwo byakunze. Tariki 19 z'uku kwezi nibwo Uwitonze Fabrice yitabye Imana azize uburwayi bwa kanseri yafashe umwijima. Umwijima we wose ukaza kwandura, wamara kwandura bagira kwa muganga akabwira ko bitashoboka ko umwijima igice kirwaye cyabagwa ko ari umwijima wose, kahubwo babaha amakaruma. Imana igahitamo ko nyuma y'iminsi ine bageze mu bitaro bya CHUK, Imana imuhamagara akayitaba, akaba atagihumeka ku mwuka w'abazima. Rero uyu munsi ibyamamare mu ngeri zitandukanye muri sinema, mu muziki, mu itangazamakuru, mu kazi, abagiye bamenyana na mukakamanzi Beata mu myaka yatambutse, abo yagiye ashyingira, abo yagiye yitabira ibirori, abo yagiye agira inama bivuye muri sinema, aba bose baje kumufata mu mugongo kugira ngo bamwihanganishe ndetse banamutere iteka ryo kumva ko atari wenyine. Muri sinema abantu bakomeje kwibaza cyane bati kuki bahavu usa na se Janet atabashije kuhagira, cyane ko atabuze imodoka, atabuze transporo. Ariko ibyo ntabwo twabitindaho cyane ko uyu bahavu ubwo yamenyaga iyi nkuru y'urupfu rw'uyu mwana wa mama Nick, yamwihanganishije, yatanze ubutumwa bw'ihumure ku mbuga z'inkoranyambaga. Bishoboke ko uyu munsi akazi katumye bahavu agira biranega,
anabashe kwitabira imihango yo guherekeza bwa nyuma umwana wa mama Nick uwitonze Fabrice gusa twabonye abandi bantu batandukanye mu gitondo nabonye fata ku mavuta nabonye Muyango nabonye MC Nario nabonye Nick we turi kumwe na hano irusororo ndimbati arahari turi kumwe irusororo abamenye arahari turi kumwe irusororo papa Sava turi kumwe irusororo Zach Entertainment turi kumwe hano irusororo Samantha Pascaline turi kumwe nawe hano irusororo nabandi benshi bagiye batandukanye nabo turi kumwe nabo hano irusororo kuko uyu mubyeyi navuga ko ni inzu y'ibitabo muri sinema nyarwanda cyane cyane ku bakina filime bafite imyaka mikuru we na nande na Esperancia ngo navuga madamu Sebu ni bamwe mu babyeyi binyingi za mwamba muri sinema nyarwanda uyu mubyeyi tumuzi muri filime nka City Maid yitwa Mama Nick tumuzi muri filime Intare y'ingore tumuzi muri filime Impeta ngo ndikuvuga ngezo nabonye nawe we narizo wabonye zitandukanye umuziho ariko numwe mu babyeyi banagiye bafasha abahanzi ni umwe mu babyeyi ubona ko bakina sinema manatinyura abandi babyeyi bakuze bajya bifuzwa muri sinema kuba bakwinjira mu ruganda rwa sinema rero yatabawe twabonye turi kubona ndimbati turi kubona bamenya turi kubona Zacu TV ni ikigo gitunganya filime ya City Maid bamubaye hafi cyane turi kubona Samantha Pascaline nabandi benshi bagiye batandukanye baje gufata mu mugongo uyu mubyeyi hari inshuti za kure hari abo bagiye bakurana hari navuga ngo iki abumvisha iyi nkuru bamuvuzi bakavuga bateka dutabaye no mubyeyi kuko dukunda ibihangano bye kuko dukunda uko akina muri filime n'abantu benshi bagiye batandukanye so rero nagire umuntu dutera amabuye ngo nago yatabaye mama Nike nago twamubonye irusoro cyangwa mu rugo buriya bafite uburyo kibabikozemo bumwe cyangwa ubundi cyane ko uyu mwana wa mama Nike ubwo yitabaga Imana asezera abari muri hafi ubwo yitabaga Imana yababwiye ko atifuza ko bamukurikiza amarira n'agahinda ahubwo yifuza kubabona bakomeye rero urupfu rw'uyu mwana bye kuba bimwe bya showbiz by'uko harimo amashyamba by'uko abantu bamwe bari muri kampani runaka abandi bari mu yindi batajya bumvikana n'abandi oya ahubwo ubu mwanya mwiza gufata mu mugongo mama Nike no kumwihanganisha cyane ko ibiharimo bitamworohe yakoze impanuka y'igare amaze gukora impanuka y'igare umwana we yitabye Imana akazi muri ino minsi kabaye gahagaze kuko nagabasha kugenda ahubwo tumusengere kugira ngo uburwayi yavanye mu mpanuka butazaba uburwayi bwa burundu bwamubuza kongera gukina sinema cyangwa bwamuheza mu rugo mu minsi asigaje yo kubaho hano ku isi ahubwo tumusengere kugira ngo tumubone ameze neza no mu minsi yindi iri imbere iza rero bamufashe mu mugongo ni benshi ni ingeri zitandukanye abana biganye n'umwana we bakoranye nawe abakinanye nawe umupira w'amaguru abo basangiye akabisi n'agahiye abo basenganaga abaturanyi abamuzi nk'umwana wa mama Nike navuga ko ari ingeri zitandukanye zabashije gutabara uyu mubyeyi cyane ko na nyuma yuko inkuru z'urupfu rw'umwana we zimenyekanye abantu batandukanye bagiye bamuba hafi mu rugo bakaza ku kiriyo bakaza muri anteroma bakaza kumwihanganisha bakamuba hafi bakarara ikiriyo bamubwira amagambo y'ihumure bamuhumuriza bamwitaho mu buryo butandukanye
kugira ngo yumve aguwe neza kandi yumve ko atari wenyine. Rero na byinshi byo kuvuga gwe kadushimira abastari twabonye baje gufata mu mugongo Mama Nick uyu murunga ukomeze ube muri mwe abatitabiriye niba hari message cyangwa hari call mwahaye Mama Nick cyangwa hari ubundi buryo kimuzamufatamo mu mugongo namwe mubikore twe kugira uruganda rurimo amashyamba kugeza ku rwego umuntu apfusha umwana cyangwa agira ibyago muhuje umurimo amuhuje uruganda abakunzi banyu mubasangiye nubashe kuza kumutabara kubera kowe wumva ko uri muri aba cyangwa uri muri bariya dushimire fata ku mavuta adushimire muyango dushimire ubwo ngende kuvuga abona bonye nabandi bagiye batandukanye babashije kuza gufata mu mugongo Mama Nick ngira ngo gukurikiriyo amatariki mwayamenye nibizaba nabwo muzaze mu rugo tumufate mu mugongo nasenga cyane Imana kugira ngo ku munsi wo gukurikiriyo Mama Nick azaba basha gutera intambwe ahagarara yemye cyane ko atanabashije gushyira indabyo kumva y'umwana we kubera ko yari mu kagari kababana n'ubumuga rero reka mugire ibihe byiza Imana ibayende kandi baho umugisha twe turabakura kandi tubifuriza ibyiza Imana ikomeze ibarinde